Yes, nongeye kubasuhuza rero bantu banjye mbashimira uburyo mukomeje gukunda ibiganiro bya Kigali Channel kandi mbashimira uburyo mugenda muduha comment z'ibitekerezo byanyu. Uyu munsi rero mbazaniye iki? Uyu munsi mbazaniye amakuru ari hano hanze muri media ndetse yuzuyemo n'ibinyoma byinshi, ibinyamakuru byinshi bikomeje kugenda bitubeshya kure aya makuru y'umugabo witwa Abijuru King Lewis muzi nka Papa Cyangwe. Mu minsi ishize rero amakuru yagendaga avuga cyane yuko uyu Papa Cyangwe yamaze gutandukana na Rock Entertainment. Aya makuru rero niyo nkuzaniye, niyo nje kugusobanurira, niyo namaze gusesengura cyane kugira ngo nyakugezeho yose uko yakabaye. Mwibutse ko rero Papa Cyangwe ni umunyarwanda ukomeje gukorera umuziki we, agenda wagura, akora amakorabo menshi. Reka nkwibutse yenda gatoya mbere yuko akorana na Rocky, kuna yagiye akorana n'abahanzi batandukanye barimo Kalifani Govinda bakoranye indirimbo Mama Cyangwe, yagiye akorana na ba Generous 44 ndetse aza no kwihiringa korabo yo gukorana na Bushari, ndetse Bushari aza kumwima korabo. Icyo gihe Bushari yari ari hit cyane bamaze kwintroduce injyana ya Kinya Trap. Nyuma baza no kugaragara baterana amagambo cyane muri media, bitana imbeba ndamwita, ku buryo byateje ikibazo gikomeye. Ndetse Papa Cyangwe agenda agaragara akora ama interview menshi asa nkaho yamwinjije muri industry, agomeza kugira igikundiro cyo gukora ama interview avuga ku matopic atandukanye. Ndetse haje kugaragara ishu yagiranye na Bushari, nayo mbikwibukije rero kugira ngo nkumvishe uburyo Papa Cyangwe yari yaratangiye mbere, ndetse bikaza no kumwangira kugira ngo akore breakthrough muri iyi industry. Aho rero amaze guhurira n'umugabo witwa Rocky, ufite lebo yitwa Rock Entertainment, irimo abasobanuzi b'amafilime, irimo abakamezi nka Kadafi, irimo abahanzi. Ubu hari hamaze kujyamo Papa Cyangwe. Nyuma rero yo kumufata, yaje kumushyira kuri spotlight, yaje kumwinjiza muri iyi industry ku buryo bufatika, ndetse aza kumutegurira amakolabo menshi yagiye atuma gira igikundiro mu banyarwanda, ndetse fan base yikomeza kwiyongera, igenda yaguka. Nakwibutsa yenda nka korabo yakoranye na Juno Kizigenza, nakwibutsa korabo yakoranye na Igor Mabano, abo bose bari abahitmaker. Ndakwibutsa korabo yagiranye na Ben Adolphe bagatega bakajya Dar es Salaam. Ndakwibutsa korabo yategeye umurundi witwa Oleg akaza mu Rwanda, ndetse bagakorana ingoma yakunzwe cyane. Ariko izi ngoma zose ntago zatanze umusaruro Rock Entertainment ya expectingaga, bakurikije n'amafaranga bari baratanze. Ariko nizi korabo zose akaba yari yarazigejejweho na boss we Rocky. Reka nkwibutse ko kandi umuntu wahuje Rocky na Papa Cyangwe ari umukozi wa Rocky witwa Arafatika Boy. Ndagira ngo aka kantu ntuze kukibagirwa, kuko Rocky kuri anniversaire ya Papa Cyangwe, Rocky yigeze kugaragara amuha whisky, amuha keke, ndetse biza kugaragara ari kumwe n'umukobwa wamenyekanye mu ndirimbo sana witwa Mama Cyangwe, bakorana interview, bamukorera surprise. Ariko nyuma Arafatika Boy aza kwinjira mu kiganiro. Ya interview iri kuri The Choice Live yari yakoreshejwe na Irene. Biza kugaragara Arafat ari mu kiganiro asobanura uburyo ari we wahuje Papa Cyangwe na Rocky, ndetse Papa Cyangwe biza kumubabaza, atangira gucecekesha cyane Arafatika Boy. Nari nkwibukije rero ibi kugira ngo nze kuza kubihuza n'inkuru nkuzaniye nyuma yaho Rocky akoreye korabo nyinshi Papa Cyangwe, ku buryo yaje kugeraho bakorana kolabo n'umugabo witwa Soshomura, indirimbo yitwa Bambi, ndetse yaje guteza polemique ikomeye cyane muri industry. Baza kugaragara bakora prank yuko Rocky yakoze ubukwe, ndetse itangazamakuru, abanyamakuru batandukanye baza kubinyomoza, abandi bagenda babyemeza kubera ko ari umugambi wari wateguwe neza na Rocky. Babanza gusora amafoto, baza kugenda bakora ama interview menshi ku bitangazamakuru yuko Rocky yadohotse. Aha rero niho nashaka gutinda nkwereka
uburyo iyo plank bateguye nyuma y'igihe gitoya byaje kugaragara ko babeshyaga, yaje gukorera umuti Rocky, yaje kubaboostinga ndetse yaje no guca agahigo bari bategereje igihe kinini cyo kuba Papa Cyangwe yakora indirimbo ikagira miliyoni views. Aha rero niho nashaka kutinda, aha rero niho nashaka gushyira amakuru ndetse nanavuguruza amakuru amaze igihe avugwa muri iyi showbiz, avugwa kuri Papa Cyangwe yuko yamaze gutandukana na Rocky boss we, biturutse kuri EP yamaze gushyira hanze. Isa nk'igaragara ko nta brand ya Rock Entertainment yari. Amakuru rero Kigali Channel yamaze gutohoza nuko uyu mugabo witwa Rocky ari umuntu umaze kumenyera iyi industry ndetse amaze kumenya umuvuno wagomba gukoresha kugira ngo arusheho kwigarurira abantu ndetse anacuruze, dore ko izi ndirimbo zungukira cyane mu ma views ziba zabonye ndetse zikarushaho gutwika. Aya makuru nari nkuzaniye ndetse yemejwe ejo n'ikinyamakuru gikomeye hano mu Rwanda cyitwa Kiss FM, nabo baza gupostinga ku rubuga rwabo rwa Instagram ko Papa Cyangwe na Rocky bamaze gutandukanya. Amakuru atariyo, amakuru y'ibihuha y'ibinyoma kandi apromotinzwe n'umugabo witwa Rocky wabiteguye. Kuri iyi EP afishe yo hagaragaraho ko yamaze kuzana iyitwa Cuma Gang. Iyi ikaba ari Cuma Gang presence, ari kumutegurira yo kugira ngo bise nkaho biba separated. Rocky irimo ibyiciro bitandukanye ibukwayo, ariko n'umuhanzi ku giti cye agire kruye bentroduiza ndetse bamutwikire ku buryo nawe igihe arajya agiye ku rubyiniro, igihe araba ari mu bikorwa bye, ako kabrand ka Cuma Gang kagomeze kagaragare. Aya makuru rero niyo nkuzaniye. Rocky ibi byose yarabiteguye ndetse yarabeshye, ntago Rocky yigeze atandukana na Papa Cyangwe. Reka nkwibutse mu bihe bishize atandukana no bari bise manager wa Rock Entertainment witwa Babu. Byaje kugaragara nyuma y'igihe gito yuko Rocky agiye ku rubuga rwe ndetse are kuri tangazo risobanura uburyo Babu bamaze gutandukana, ibintu Rocky atigeze akora kuri Papa Cyangwe kubera ko azi neza ukuri ko Papa Cyangwe bakiri kumwe, kandi na Papa Cyangwe akaba bizi neza yuko ari Rocky wamwubakiye izina, akaba bizi ko ari Rocky umugejeje ibyo afite byose. Ni Rocky wagiye umuteretera collab nyinshi bafitanye ndetse harimo n'iya Bruce Melody bamaze gutereta, ndetse biri kugenda bijya no mu buryo kugira ngo mu bihe biri imbere bazayikore. Nyuma yuko rero ashyize abahanzi batandukanye kuri iyi EP barangajwe imbere na Bushari, umuhanzi ugezweho ufite igikundiro kandi ufite injyana ye ya Kinya Trap, asa nkaho ayoboye, yatambutse abandi bari muri iyo njyana, akaba nawe ari mu barangaje imbere mu gukorana na Papa Cyangwe kuri iyi EP ye. Umuhanzi wa Giti Business Group witwa Krisizi nawe akaba ariho, n'undi muhanzi ukomeye witwa Logan Joe. Bakaba rero ari ugutwikira iyi EP, bakaba rero ari ukugira ngo bakomeze bavugwe ndetse batangira amaso yose bayerekeze kuri Papa Cyangwe, mu gihe baraba bamutega iminsi bareba uburyo yabasha gukora wenyine ni Cuma Gang presence, ariko n'ubundi Rocky agihari akiraha inyuma ndetse akaba ari agatwiko bateguye hagati yabo, ndetse bizeye ko kagomba kuba umusaruro. Reka nkwibutse yenda nkwe n'urundi rugero. Ejo ku munsi wa gatatu hagaragaye igitaramo cyabereye kuri Maison de Jeune, cyagaragaye ajyana kuri stage n'umukozi n'inshuti y'akadasohoka ya Rocky witwa Kadafi, ndetse n'uyu Arafatika Boy wamuhuje na Rocky, akaba nawe barajyanye ku rubyiniro. Amakuru yemeza yuko rwose n'ubundi akiri muri iyi rebo ya Rock Entertainment, ndetse kari agatwiko ko kugira ngo bagomeze batwike bategurize n'iyi EP. Nyuma rero y'ibinyamakuru bitandukanye bigomeje gusohora amakuru atarimo ubucukumbuzi ndetse n'ubusesenguzi, ntago Rocky yigeze atandukana na Papa Cyangwe, ndetse nk'uko byabaye kuri Babu ntiyigeze abi breaking ngo avuge ngo officially turatandukanye. Rocky na Papa Cyangwe bakomeje no kubazwa icyo kibazo cyane, bagikwepa ndetse bakigarama, ariko ntibere official yuko bakiri kumwe kubera kari agatwiko, ari ibintu bateguye kugira ngo bakomeze base nkaho babisunika ndetse byintroduce iyi EP ye, barebe
arebe ko nayo yabatwikira nk'ibintu byabaye ku ndirimbo Papa Cyangwe afitanye na Social murayitwa Bambe, yaje no kugaragara ariyo ndirimbo ya mbere ya Papa Cyangwe uyu boss we agaragayemo ari mu video vixena ndetse agaragara rwose korana ubukwe n'umukobwa wamenyekanye nka Carmen. Byaje kubakorera rero, byaje kuba umusaruro, byaje gufatisha abanyarwanda, ndetse uyu mujyoni we roka ikomerejemo iyi nzira ni yakomerejemo yo gutwika nkuko ari rutwitsi n'ubundi muri iyi industry. Muramuzi haba mu mwuga we wagasobanuye, haba ama interview akora n'ama interview akundwa kandi akurikiranwa cyane, ku buryo ibi byose rero aya makuru ariyo twabatohoreje, ndetse asa nka avuguruza ibinyamakuru byinshi byakomeje kuri icyo kintu cyo kugira ngo bemeze yuko Rocky na Papa Cyangwe bamaze gutandukana. Rero sibyo, kandi mbahaye ibimenyetso bifatika, kandi no mu minsi iri imbere muraba mubibona mu gihe ipira bimaze gusoka agenda agaragara ari kumwe na boss we bakora ama interview atandukanye n'ubundi bakomeza gutwika. Kandi ipi rwose ni nziza, igiye iriho indirimbo nziza zifatika ku buryo nk'iyi ndirimbo rwose afitanye na Chrisizi ndayibateguje, ni nziza cyane kandi izakora akazi gakomeye hano mu Rwanda. Mukomeze rero mugire ibihe byiza, mukomeze mukunda ibiganiro byacu, amakuru yose naha kuri Kigali Channel, amakuru yuzuye ubusesenguzi. Mukomeze rero mugire ibihe byiza. Ciao ciao.